makumyabiri n'imwe Kamena 2024 ikigo Ipari cyahurije hamwe abayobozi b'imari Chief Finance Officers bagera kuri 80 mu nama y'iminsi itatu irimo kubera mu karere ka Rubavu namigamije kurebera hamwe impinduka zigenda zigaragara mu rwego rw'imari gusangira ubumenyi hagati y'abashinzwe imari no gutegura ishusho y'umutungo ndetse no gukora igenamigambi rihura n'ibyisi ikeneye mu iterambere rirambye. Gasagure Deogracias na Gakwaya Ariete ni bamwe mu bitabiriye inama badusangiza icyo bayitezemo. Rero witegereje umurimo wa CFO mu myaka ya kera wabaga ugarukira kugaragaza imibare ibyakozwe ntabwo warebaga imbere ibizakorwa. Uyu munsi bitewe n'impinduka ziriho mu isi birasaba yuko imyumvire n'imitekerereze n'imikorere bihinduka bikerekera aho isi irimo iragana, ariho mu kureba ni hehe tugana, n'izihe mpinduka zishobora kuba mu myaka ibiri itatu iri imbere. Ni gute uyu munsi twategura ikigo cyacu kugira ngo kizakomeze kuba competitive muri iyo myaka iri imbere? Iyo bitagenze gutyo imyaka ibiri itatu usanga ikigo cyafunze bitewe n'uko hatabayeho gutegura neza. Rero iyi nama ikintu cya mbere niyitezeho ni uko yadufasha kuko twahuye turi benshi dufite ubumenyi butandukanye, experience zitandukanye, ni gute twakwitegura CFOs kumenya uburyo twafasha ibigo dukoramo kwitegura impinduka ziri imbere, ni gute CFOs twafasha ibigo byacu kugira impinduka cyangwa se umusaruro ku gihugu cyacu. Ubona yuko ni umurimo mugari kandi munini kandi usaba yuko habaho gutekereza kwagutse n'impinduka mu mikorere no mu bumenyi. Ni ubumenyi rwose bwiza turimo kunguka ku buryo buzadufasha mu mikorere ya buri munsi. Batwigishije uburyo bwo nk'uko dusanzwe dutegura amaraporo ya y'ibaruramutungo n'ibaruramutungo n'ibikoresho byose, uburyo bwiza twagenda twimprovinga ku buryo turimo kubona turimo kungukira ubumenyi bwiza cyane. Biraza guhindura kuko hari nk'ahantu wenda twajyaga dukora umuntu akibaza ati se iki kintu nakiripotinga gute, ese iki gikoresho nakidipurisiyetinga ne, ku buryo turi kubona hari ibintu turimo kugenda twunguka cyane. Hari umusanzu nabonye cyane ndibuze gucyura na bagenzi banjye twazafatanya uburyo bwo gutegura raporo y'ibaruramutungo yitwa financial report. Batweretse ukuntu twajya depreciatinga ibintu bijyanye na assets, ibintu bijyanye na za building abazifite n'iki, ku buryo twabonye batwereka uburyo bwiza. Hari atko batweretse imwe twajya dukoresha ku buryo rero byajya bidufasha neza, kandi numva hari ukuntu nabyungukiyemo na bagenzi banjye banasize yabako nabure n'abandi nzababwani muri aya mahugurwa twakuyemo uyu musanzu mureke ukuntu twakoraga tubikore gutya. Visi Perezida wa Ikipari John Bugunya atangiza iyi nama ku mugaragaro yibukije abayitabiriye ko umukozi ushinzwe imari yari umuntu w'ingenzi cyane mu kigo akoramo mu kugena uko umutungo ukoreshwa mu bushishozi ndetse n'ubunyangamugayo. Jean Damascene Nsengiyumva ku bwa Goodrich TV mu karere ka Rubavu.